Bamwe mu bafite ubumuga baratangaza ko muri iminsi batoroyewe n'ibihe byaguma mu rugo ndetse no kuba imirimo imwe n'imwe yarahagaze ngo kuko n'uturimo bageragezaga gushakishirizamo ubu bitagishoboka ngo ndetse n'abajyaga gusaba bagira neza ubu bitagikunda bagasaba ko bakwitabwaho muri ibi bihe. Twize mariage nereze nyine muri ibi bihe biba bikomeye biratugoye kubera ko nta mikorere dufite. Nibyo twageragezaga gucuruza byarahombye birapfapfana tubura igishoro tubura ayandi mikoro ubu mbese biba bikomeye nk'ubu nko muri guma mu rugo ntitubona icyo duha abana biba biguye nubwo wenda tuba dutegereje ngo bazaduha n'imfashanyo ariko igihe zitaraza urabona biraguye ariko icyo twasaba ubuyobozi ni uko natwe yadutekerezaho wenda mu byitekereza hari abacuruzi bagenda bagirirwa ubuntu bakabashyiraho ingingo y'imari natwe badushyiraho ingingo y'imari yo kuturengera akaba yagira ikintu dufasha kugira ngo muri ibi bihe by'ingaruka za COVID natwe tugire icyo twadubere ko twakonya tugasubira tukazamuka. Hari bamwe bumva yuko umuntu ufite ubumuga ari umuntu utabasha kugira icyo akora ari umuntu nyine wo gutega amaboko gusa abo bantu ni ubuhe butumwa mwabagenera nk'abantu? Oya biterwa buriya biterwa n'ubumuga umuntu aba afite hari ubumuga bari garaze umuntu atabasha kugira icyo yakora ariko hari n'ubumuga umuntu aba afite ku buryo hari akantu yabasha gukora gusa nyine nawe urabibona gusaba ni ikintu kigayitse ni uko gusa umuntu abuze uko abigenza. Inzu tubamo ni inzu y'icyumba na saro nyishyura 10 ku kwezi ubwo iyo naje mu uyu muhanda sinyabone ni ya piriyaje. Biterwa n'ubumuga umuntu aba afite hari ubumuga bari garaze umuntu atabasha kugira icyo yakora ariko hari n'ubumuga umuntu aba afite ku buryo hari akantu yabasha gukora igihe umuntu akabashije kugakora rero aba akeneye wenda inkunga yamuzamura akabasha kugira icyo yakora igihe atayibonye nabwo ahera hasi kuko buriya umuntu akenera umwunganira muri bwa bumuga bwawe iyo ubonye insimburangingo ukabona n'ako kantu ubasha gukora ufite iyo nsimburangingo ubasha kugufasha nawe ukizamura ukiteza imbere. Umunyamabanga nshingwabikorwa Komisiyo y'Igihugu y'abantu bafite ubumuga Ndayisaba Emmanuel yasabye inzego za Leta kwita ku bantu bafite ubumuga by'umwihariko muri ibi bihe ndetse anagira ubutumwa agenera abafite ubumuga abashishikariza nabo kugira uruhare mu kwirinda no kurinda abandi iki cyorezo. Naho n'inzego rero nasaba zose z'ubuyobozi ni ukwita ku bantu bafite ubumuga muri iki gihe aho babonye bafite ingorane wenda batabasha imibereho yabo yagoranye babigire babahe ubufasha kuko leta yarabiteganyije. Twatangiye abantu bibanda ikibanda kuri bari abantu bafite imyaka hejuru ya za 60-70 ariko ubona ko noneho n'abana kibica bivuze ngo ukanagifite rero bwagombye guhita bwereka buri wese ko nta kintu cyo gukora gihari uretse kubahiriza aya mabwiriza bakirindira mu ngo zabo bityo ubwandu bukagabanuka cyangwa bukanashira. Nicyo nabasaba yuko kugira ngo bagire uruhare bareba bagenzi babo hirya no hino bafite ubumuga butandukanye niba rutabonye amakuru bagenzi be bayamuhe bamubwire ingamba zihari niba muri famiye batayamuhaye kuko niho bagombye kumuhera amakuru ndaba nk'abafite ubumuga bunyuranye batabasha gukurikirana amakuru umunsi ku wundi imiryango yabo niyo dusaba yuko yagombye kujya ihita ibabaha amakuru rugikubita kugira ngo ejo umuntu atishora mu muhanda kandi bashyize muri guma mu rugo kuko atabimenye. Avuga kandi ko nk'uko iki cyorezo cyagize ingaruka zikomeye ku bukungu bw'igihugu ndetse no mu byiciro byose ngo n'abafite ubumuga cyabasubije inyuma cyane cyane ku bari bafite ibikorwa bageragezaga gukora bityo buri wese akwiriye gukomeza kuzirikana ku bukana bwacyo kikarushaho guhashywa. Ibarushimwe bihe kikeve Christian BTN TV i Kigali. Uyu mukecuru ntawigumwa ntabanganye imana uri mu kigero cy'imyaka isaga ijana abaturanyi nawe baravuga ko batewe impungenge n'ubuzima bayemo kubera ko ngasa n'utagira kirengera hakiyongeraho no kuba yibera mu kazu kamusaziyeho kameze nka nyakatsi ku buryo ngo isaha n'isaha agashobora kumugwaho. Babayeho nabi cyane rwose impungenge tugira ni uko wenda hari nk'abaza bakaba bakanamutwiziraho nanga se kakuri yabacanye kakaba kamuhiraho nicyo kibazo tugiye by'imvura aho usanga no kunyagirwa nyagirwaga. Uriya mukecuru rero dufite yitwa ntawigomwa ntabanganya imana. Impungenge ku mibereho y'uriya mukecuru tubasha kugira ni uko twibaza ko kariya kazu nk'igihe cy'umuyaga n'igihe cy'imvura nyinshi kabasha nko kumuhirimaho tukongera tukagira impungenge y'ubuzima bwe bw'umubiri we kuko naho kurara ni habi cyane
kubw'imbaraga rero nta hantu twanakura n'isaso ryo kuba twamufasha wenda ngo aryameho bikadutera ikintu cy'impungenge cyane ko yaza no guhura n'uburwayi bwinshi kandi tutanagira n'imbaraga zo kujya twaba twamukorera zo kumuvuza. Kubera uburyo aba baturage bavuga ko ubuzima bw'uyu mukecuru buri mu kaga gakomeye, niho bahera bamutabariza kugira ngo inzego z'ubuyobozi zirebe ko zamufasha kuva muri ubuzima bugoye kandi buteje impungenge. Uwamufasha akamwubakira cyangwa akazi keza, mbese wenda igihe cyo gutabaruka bakamuvana heza, byadushimisha. Tukaba twasaba rero nk'ubuyobozi ububwe bwamukorera ubuvugizi, wenda bamushyira ahantu heza banamuhomere kugira ngo ejo ataza no kuyotsa, kuko uri kubona kacana na hafi y'umuryango. Bitewe n'ubuzima butoroshye yiberamo, hakiyongeraho no kuba ageze mu zabukuru, uyu mukecuru ntabanganye Imana nubwo adashobora gusobanura neza ibibazo bye. Gusa ubwo twaganiraga mu magambo make icyo yisabiye ni ukuba yakubakirwa kugira ngo ave muri aka kazu ka nyakatsi kenda kumugwaho. Abategetsi sinaniho mwana babona ese mwe nsiho mwambona cyo ni mu nyubake n'ubundi namukingo yose ngo ikubakwa n'abategetsi. Mu gushaka kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Musanze bugiye gukora ku kibazo cy'imibereho y'uyu mukecuru, ku murongo wa telefoni twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa y'umurenge Bwana Dushimire Jean, maze avuga ko ikibazo cy'imibereho y'uyu mukecuru atarakizi, gusa ngo bakaba bagiye kureba ku rutonde bafite rwo bagomba gufashwa kugira ngo barebe koko niba uyu mukecuru ari we wabaye kurusha abandi, hanyuma hagira igikorwa. Ntabwo mbizi buriya abakagari nibo hari icyo bita taske force, rwo rw'akagari n'umwaganira nabo nibo uko ari nabo babarobanura nanone banabemeza bakabatuzanira ku murenge tukabasabira. Uwo ntabwo namumenye rwose, ibanza byashyirwa taske force y'umurenge, taske force y'umurenge ikajya ku karere bakabasura bamwemeza bakareba ubufasha akeneye akaba ari bwo bamufasha. Nubwo ngo nta kintu twamukoresha ikoro ko ari umunyarwanda ko ari uwacu ko arimo tuvuze muri profayiringi hari umasesimenti agasurwa akareba ikintu akwiriye. Buri muturage wese utishoboye afite ikintu bamwanditseho abura, umuntu arege muri dokima niho yamubona. Turavuga ngo tumufite kandi ibyo agomba gukorerwa biba biri imbere y'izina rye mu gitabo. Mu gitabo umuntu arebyemo niho ahita abona ikintu uwo muntu yakorerwa. Iyo abonetsemo ucenda kurusha abandi ubabaye kurusha abandi ukorera hanze, turasimbuka umuntu arasimbuka wa wundi ubabaye kurusha abandi abwira ngo ahere ku murongo. Ikintu kigomba gukorwa ni ukureba ese uyu muntu muri sosayingi nimero ya kangahe, ese wenda niba atafite ugezweho, niba ari uwo muturage atari mu mazaringo azuba zaba bisaba ngo akorerwe raporo ku ruhande muri sosho protegishoni tuje mu karere, we azafashwe nk'umuntu wihariye utari muri bya zindi za profayiringi, kubera ko ari umuturage w'igihugu ubabaye kandi akababaye kurusha abandi. Abaturanyi b'uyu mukecuru kandi baranavuga ko impamvu bamutabariza ngo nuko yabaga ku rutonde rw'abahabwaga inkunga y'ingoboka. Cyakora ngo amakuru aba baturanyi be bafite kugeza ubu ngo nuko uyu mukecuru ashobora kuba yarakuwe kuri urwo rutonde, ibi ngo bikaba byaratumye ubuzima bwe ndetse n'imibereho ye bijya mu kaga kurushaho. Gaston Nirembere, BTN TV.